uburyo bw'uyu munsi rero bw'ukuntu wabona views 1000 kuri TikTok buri minota ingahe ibiri nta kintu ukoze. Icyo bizagusaba cya mbere, uzajya muri Google Chrome yawe, nurangiza usacinga muri rino jambo ngo ni Zify, kadasa nk'abari sacinga, uzashakingamo ngo zify.com, wandikamo zify.com uhite usacinga. Bazahita bakuzana ahantu hameze gutya. Bakimara kurota ukigendera kuri website bazahita bakuzanira ahantu hameze gutya. Icyo uzahita ukora, uzandika rino jambo hano, rino jambo baba bari kukubaza iri ngiri, uzaza uhita uryandika aha ngaha. Hano handitse pressure, uzahita wandika pressure uhita ukanda hano kwemeza nyine. Ukimara kwemeza nyine urarindiraho akanya gatoya nyine bikabanza bikarodinga bitewe na network ufite ukuntu zingana. Rindiramo akanya gatoya, gato cyane, ntabwo ari kanini cyane, kabanza network zikaza. Urabona ko bise biza, uhita wongera ugategerezamo gake bakakuzana hano hantu. Utegereza kakabanza kakirodinga umwanya mukeya, ntabwo umwanya aba ari munini cyane wo kurambirana. Bakimara kurodinga bagahita bakuzana ahantu hameze gutya, icyo uzakora uzazamuka ukande kuri hano ahangaha, uzakanda hano kuri kano kanuze ka views, uzahita wakanda kuri kano kantu kareba gutya. Icyo uzakora uzahita uza ahangaha, aha ushyiramo link ya video, ahangaha ushyiramo link ya video yo kuri TikTok, reka tujye kuyizana. Tajya kuri TikTok ujye kuzana link ya video, kanda kuri profile, tuzamuka kuri video, reka kugira ngo bibe byiza reka dufate iyi ngiyi ifite views 371, akaba ariyo dufatira link tuzayemeza. Tumara kwemezaho ukanda kuri tuno tudomo dutatu, ukanda kuri tuno tudomo dutatu turi hano, ukadukandaho ugahita utambika gutya, ugahita ukanda hano ahangaha handitse copy link, warangiza ugakanda copy link. Wamaze kuyikopi, ikiba kiyikopi uhita usubira kuri ya website ugapestingamo link. Icyo ukora nyine ukimara gupestingamo link yo kuri nuze TikTok uhita usacinga,
twabonye ko iriya yari ifite viyuzi 371. Ukimara gusacinga uzahita utegereza nyine umunota umwe n'ano masegonda, reka dutegereze turebe. Tegereza n'umunota n'ayo masegonda byose bikarangira. Mwibutsa aho utarakora subscribe uyikore, kuko ndaza kubagezaho n'uburyo wabona abaforowa batajya bahagarara kuri Instagram, ukaba wakuza n'ibihumbi 10 mu cyumweru kimwe. Wowe kora subscribe gusa. Tuzategereza n'amasegonda asigaye kugira ngo tube twakora submit nyine. Nako hasigaye amasegonda make. Kizakora leta bakubwira ngo next submit rate, tuzarindiramo gake. Uzarindira ubundi uhita ukanda ahangaha, ahanditse nanone utongera kandi inshuro ya kabiri handitse search, ugatongera wakande search. Uhita wongera ukande search, uhita ukanda hano kuri kano ka video. Urindire, urabona ko nuzi ibyo bizagiye. Reka tujya kuri TikTok turebe niba za views zagiye, tukadukanda. Urabona ko ya views yari ifite noze, dore ngiyi yari ifite abanuze 371, iyisigira abanuze 1000, nuze views 1500. Ubu dutegereje nk'undi munota, reka dufate n'iyi ngiyi ifite 116, tugende nayo tuyikorere submit kugira ngo turebe ibintu neza. Nayo tuzakopiya link kwa kundi nk'ibisanzwe. Twayikopiye, hita dusubira kuri ya website nk'ibisanzwe. Tuzategerezamo akanya gatoya, bagahita bongera kukaza kameze gutya. Kizakora uzongera wandikamo rino jambo necessary, bahita wandikamo hari ahanditse ngo necessary, wandika karindira bigakunda. Bikimara gukunda wongera ugategereza, bikabanza page igafunguka, ongera igafungukamo gake, kanongeramo umwanya muto. Captcha ndabona bayanze, kanongera imyandikemo, handitsemo syllabus kandi turebe, dutegereze umwanya mutoya.
bashishikariza gukora share kuri iyi video kuko ni ingenzi cyane, ni ingenzi cyane. Tuzategerezamo umwanya muto utarambiranye, bazahita bongera kuzanira ahantu hameze gutya. Icyo uzakora wowe ni uguhitamo ahangaha kuri TikTok, ahangaha nyine kuri views, ukahita uhakanda kuri views, ugahita uza ugashyiramo video link nyine ya TikTok, ugahita uyipesitingamo, ugahita ukanda search, ugahita ukanda. Urabona ko views ifite iranashyizeho, ifite views 116. Dore ngibi hano ifite views 116, uhita ukanda hano nyine ugakandaho. Urabona ko bahita bakubwira ngo you success views 1000 cent zoherejwe. Reka tujye kureba kuri TikTok uko zagiyeho. Urabona ko haracyariho 116. Icyo uzakora rero uzahita ukora refresh. Urabona ko hahise hazaho views 1200. Ibintu birakora cyane, birakora cyane kandi ntabwo zivaho. Iza 116 zise ziba 1200. Ndagushishikariza utarakora subscribe, gukora subscribe kugira ngo tuzajye dukomeza kubana no mu zindi video zizakurikira.